Amanyinya rwose karagenda ingo rwose. Madamu, Ubu ngubu icyo nacyo kiratashye, kiba kije kunesha umutwe, kiba cyaraye mu nzoga, cyasinze. Njye naburaye, none rurimo rurakomanga. Rwa kurumanikwa cyangwa rwa kurumambo. Erega wasinze, uratashye n'icupa, nta n'isoni. Twaburaye, abana babwiriwe, ruraza rumbebeta imbere n'icupa ribi ko rumeze. Aba njyewe ntibabimenye ahubwo. Umva, ngenda nkubwire. Napfuye pe, umva. Ibi ntabwo bizashoboka. Oya, reka nkubwire, umva. Yewe. Napfuye, oya, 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 oya. Nubwo ndi muri Manyinya, umugore uri hariya, uriya mugore ndamukizwa ntikira. Ah, ntacyo umuntu yishe akanyota, nta kibazo. Adamu n'ubundi ahora ari uwanjye, ariko twakeme uyu mwaka se none ntibari ku ishuri ha? Genda Manyinya, uri akagabo. Kamanyinya rwose karagenda ingo rwose. Ariko rero iminsi mikuru si ubwo guhera kuri Noheli. Agenda rupacoro, umugabo arihaye, arihaye umudugudu wose ndabaguriraga. Ngiye kugenda njye mu rugo iwanjye, ntahe neza, meze neza, nta n'ikibazo. Madamu, madamu. Kwisi ibi ni ibiki? Ubu ngubu icyo nacyo kiratashye, kiba kije kunesha umutwe, kiba cyaraye mu nzoga, cyasinze. Njye naburaye, none rurimo rurakomanga. Kagere wimenere urugi, wimenere Ese urugi. Mwankingurira. Ariko nk'uyu ni umugabo, ni icyundi muri make, umva. Ah, mwewe madamu. Rwa kurumanikwa cyangwa rwa kurumambo. Erega wasinze, uratashye n'icupa, nta n'isoni. Twaburaye, abana babwiriwe, ruraza rumbebeta imbere n'icupa ribi ko rumeze. Ase madamu, urenda wivumbura Papa, gute? we mubaza ubusa we. Oya, reka oya, nyine uri reka. Umugabo cyangwa nuko kibona kirutwa n'ibyanwa gusa, ukagira ngo ni umuntu. Umva, iyo mbimenye ntabwo mba nicuza bene kano kageni. Ndawicuza se umugore mwiza, kubera ko habaye iki? Mbaze mba nkubwiye. Numve iki, numve iki? None hanyuma se iyo yuna wirirwa gutyo nawe? Reka manze nkubaze, umbaze iki ngaho? Amafaranga yose ntabwo bibuka ya misi ya Noheli na Bonane, icyo twayakoreye ntabwo ukizi? Buriya byari mu nyungu. Ntse madamu, ntabwo uzi ko wabishakaga se? Narabishakaga se nkurusha ubwenge bwo gutekereza abana bawe? Njye nkurusha ubwenge? None se ikindi kibazo cyabaye ni iki? Abana babirukanye, genda urebe bicaye mu nzu. Mu nzu umwana nohereje kujya ku ishuri se? Ndakubwiye ngo babirukanye, urumva? Ariko se babirukanye gutumva se? Urishyura minerval cyangwa unawe wishyura? Reka nkubwire umudamu, umugore mwiza, ndawukunda. Ibyo barabirya se cyangwa unagenda bibwire Ariko rero diregiteri n'ubundi areke abana bige? Ntanze uri gusa ca bugufi we. Rero ntazi amafaranga afashe no ku kwezi nahembwa hano, najya twaragiye muri Noheli, turya ubuzima, turishimisha no ku kabonane. Ubwo rero nta yandi mafaranga nsigaranye. Umuntu w'umugabo ufite ubwenge buzima, ufite ubwanwa bungana butyo, twarishimishije, twarayariye, byararangiye. Hanyuma wiburikiwe ko minerval izakenerwa, none barabirukanye. Ngaho bajyane mu ishuri ryawe turebe ko ubishobora. Rero madamu, ntabwo njyewe ibyo ntibabimenya ahubwo. Umva, ngenda nkubwire. No. Oya, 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 oya.